uyu wa mbere ishyaka PSD ryashyikirije komisiyo y'igihugu y'amatora abakandidepite bazahagararira ishyaka mu matora ateganyijwe mu kwezi kwa karindwi, mu gihe Green Party yo yanatanze ibyangombwa by'umukandida wabo ku mwanya w'umukuru w'igihugu, ndetse n'abadepite mugenzi wacu Karix Kaberuka ari kumwe na Safari Desire bari kuri komisiyo y'amatora. Reka batubwire by'inkuru. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere, komisiyo y'igihugu y'amatora yakiriye kandidatuye z'abakandida depite 66 b'ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD, harimo abagore 29 n'abagabo 37. Umunyamabanga mukuru w'iri shyaka Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome avuga ko ashingiye ku ruhare rw'iri shyaka mu iterambere ry'igihugu bibaha icyizere muri aya matora. PSD yaharaniye yuko imibereho myiza, ubutabera, ubwisungane ndetse n'amajyambere bigera ku Banyarwanda bose ari nayo gahunda ikomeje, kuko icyari kigoranye, icyari kigoramye, icyo twarwaniraga ko ari ukugira ngo umunyarwanda wese yishyire yizane mu gihugu cyacu byagiye bigerwaho. Kandi nk'uko mwabivuze, PSD nta matora yari yaba itigeze yitabira kuva Jenoside yarangira kugeza uyu munsi wa none. Bivuze rero uko abanyarwanda icyo batwitegaho ni uko gahunda nziza z'igihugu dukomeza kuzishyiramo imbaraga, tugashyigikira cyane umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika PSD yashyigikiye Paul Kagame, kuko tubona ari we uyu munsi wa none ubereye abanyarwanda bigendeye no kuri gahunda cyangwa se kucyo PSD yifuza ko abanyarwanda kibageraho byose no kwibagezwaho. Hanyuma ariko noneho n'urutonde rwa PSD kugira ngo tuzashobore guhagararirwa mu nteko ishinga amategeko, ari naho ibitekerezo byinshi bitambukira mu gushyiraho amategeko mu kuba guverinoma ikora, bazongera nabwo bagatora PSD nyuma yo gutora umukandida wacu Paul Kagame. Ku gicamunsi kandi ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Green Party naryo ryagejeje kandidature z'abakandida depite 66 kuri komisiyo y'igihugu y'amatora, harimo abagore 31 n'abagabo 35. Perezida waryo Frank Habineza ashimira leta ko imigabo n'imigambi yabo mu myaka ishize yashyizwe mu bikorwa maze bihindura imibereho myiza y'abanyarwanda. Ibi ngo bibaha icyizere cyo kuzitwara neza muri aya matora. Nk'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu, Frank Habineza avuga ko afite icyizere kandi ko abaturage bafite uburenganzira bwo kuzahitamo umukandida babonamo ubushobozi bwo guteza igihugu imbere. Ntabwo badufite, tuzagenda tuyamamaze, abaturage bazahitamo uwo bashatse cyangwa uwo bakunze kurushaho cyangwa bazahitamo n'imigambi bakunze, ariko twe dufite icyizere ko yacu bazahitamo. Hagati aho ariko, mu gihe abashaka kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite bakomeje gutanga kandidature zabo, komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje ko hari bamwe bazana ibyangombwa bituzuye. Gusa perezida wayo Oda Gasinzigwa avuga ko hakira amahirwe yo kubyuzuza. Mbere y'uko dusuzuma ibyangombwa, no mu gihe cyo gusuzuma ibyangombwa habaho igihe cyo gutangaza by'agateganyo. Muri icyo gihe, mbere y'uko igihe twakiriye ibyo bazanye, ibyo baburamo turabibagaragariza, ndetse tukabaha na kopi igaragaza, bakayisinya natwe tukayisinya igaragaza ibyo twabonye muri urwo rutonde n'ibyo batabonye. Bafite rero uburenganzira bwo kubizana mu gihe tutari twatangira kubisuzuma, nta uracikanwa. Rero kugeza ubu komisiyo y'igihugu y'amatora imaze kwakira kandidature ebyiri z'abakandida bifuza kuzahatana ku mwanya w'umukuru w'igihugu, harimo perezida Paul Kagame watanzwe n'umuryango wa RPF Inkotanyi kuwa gatanu, ndetse na Frank Habineza watanzwe na Green Party kuri uyu wa mbere. Gusa hari imitwe ya politiki yemeje ko izashyigikira umukandida wa RPF Inkotanyi. Ku itariki 14 z'ukwezi gutaha kwa gatandatu nibwo hazatangazwa kandidature zizaba zemejwe burundu. Kalixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.